dufite imana dufite imana abari kurira no kuri bwihanagure dufite imana dufite imana mwese abari kurira Hallelujah. Reka nakire Jimmy akomeze gahunda. Mwiyumve mikaze kandi mugisha Imana bana. Amashyibeshi. Arakoze mu wacu. Bari mu gushimisha. Abana ikaza karibu. Ubundi muri kirazira no mu muco wa Kinyarwanda tureke iby'Imana ko umubyeyi yaba ari mu rugo hanyuma y'abakira abashyitsi mu byaro ushobora kugira inshuti zawe
abavandimwe yabashyize mu rugo ariko ntabwo umwana ari wakira abashyitsi umubyeyi hari wakira abashyitsi bwana se pesa rero dushimana ko dufite umubyeyi amena ntarakubwije amata y'umuhaye nta mwana uhakora ngo amubwije amubwije atari umuhaye uwo mwana ntabwo aba ari sibi ugomba kwicara ugatekereza ngo ijambo rero nshimye Imana ko abaye ijambo kugira ngo mpagare imbere yanyu ni ukuri Imana mu birungo bishimisha reka dusabe pasiteri mu bajantine kugira ngo dusenge Imana dutange ibiteraniro tuyobeje Imana tujye gutanga ibiteraniro byacu ugira neza data tuguwe neza mu mitima yacu turanezerewe data ko waduhaye umuco habituzira kugira ngo imitima yacu igubwe neza kugira ngo imitima yacu ibohoke kugira ngo abana b'abasende bamurikirwe nawe data baba abakobwa bamurikirwe nawe baba abasore bamurikirwe nawe baba abapapa n'abamama bamurikirwe nawe uyu mugoroba w'umurisa turagushimiye cyane turagushimiye cyane ko mwami Imana wabyemeye ko tugukuramira turi kumwe n'abana bacu ubishimirwe Mana ubishimirwe turagushimye kuko uyu mugoroba mwiza w'umugisha nyemera rero ikayonza rero ikayonza aho dushimana ko Imana yatubaye natwe ikaturinda ndetse hakaba ibintu byiza haleluya haleluya reka duheze Imana icyubahiro muri mugoroba kubw'iki giterane cyo guhimbaza Imana no kugirango tukomera amashyi menshi cyane haleluya ndashima Imana kutugeza uko imaze kubivuga izina ryacu ry'itsinda ryacu twitwa God's Vessels. Iyo usomye muri Timoteyo wa kabiri igice cya kabiri batubwira ko mu nzu harimo ibikoresho byinshi bya zahabu by'ibiti, ariko iyo usomye nanone mu kuva igice cya 37:16 haravuga ngo Imana ibwira abo mu itente cyangwa se mu rusengero ngo batoranyemo ibikoresho by'izahabu ngo babishyira ku meza bikajya biba ibizamurirwa bihumura neza ku Mana. Haleluya. Niyo mpamvu twavuze ngo twebwe turitwa God's Vessels kandi ntabwo tuzemera ko ibikoresho byose bishobotse, tuzaba ibikoresho by'izahabu bizamurikiwe. Haleluya. Haleluya. Turashima rero ko mwatwakiriye hano, ntabwo biba byoroshye. Hari amatorero atajya yakira abantu b'abashyitsi cyane cyane ko abantu bivuze bava mu matorero atandukanye yandi atari ayawe, ariko turashima ngo mwebwe muri abantu beza. Ndatekereza ko isengesho Yesu yasenze asezera abigishwa bavuga ngo ndasenze Mwami kugira ngo aba babe umwe nk'uko turi umwe, mwabyemeye ko namwe turi umwe namwe. Amazina yanjye njyewe nitwa Nitanga Victor, ni Reverend cyangwa Pastor muri church yitwa Lutheran. Abangaba wenda bose ntabwo bakivuga, ariko ni abantu dukorana umunsi ku munsi. Turi itsinda ritari rinini cyane, ariko uyu munsi uko twabonetse n'uko ndakeka abantu b'ingenzi tutazanye ni bateri wacu kuko ari ku ishuri n'umubaziste wacu uyu munsi aba hano baradufasha. Imana nawe ibahe umugisha. Wow.
bose ukazamura haleluya hanyuma ababishoboye bashobora kunsanga hano imbere aha hose ni imyanya aha ni ahacu aha ngaha ni ahacu ndagira ngo
Ayo makuru twese tubayazi. Yego.
gusa amasezerano y'uko bisaba wowe niba uri umukobwa kuba wambaye ka kantu gakasa inda mu mahanga ni ukuba inda mukondo wazi aho hose habateraniye abantu umwuka warewe yandana ugasanga umukobwa wasaga wabitse amasezerano wumvesha umuguru wibere wabitse amasezerano aragihagarara myanya kuri ka gatanda karya kaba kari kuri range ndumve amasezerano yarategereje imbere yarabivuze iragira ikora irabikora iragize yaririmbaga rwose tukanezerwa arabishagira ariko warangiza ukamusanga ahantu nakurikije uko umuntu w'umusore muzima aryamye kuri turansiporo ngo yari yagize atera ngo yari yasohotse gusohoka wari wasohotse kabisa ntabwo wari urimo rwose wari wasohotse bino winjire mu nzu y'Imana hanze niyari bino winjire mu rugo rw'Imana hanze niyari bino winjire yewe yabivuze tunahari yewe iriya ibindi bivugira iriya ni ahantu ariko mbawubwire si buri mpumuro yose y'ibyo wumvishe uwumuriwe urabirya narivuze ngo si buri mpumuro y'ibyo uhumuriwe byose ngo ni ibyawe hari ibyo uhumurirwa ugahera n'impumuro ariko byahumuraga amakuru yawe hari ikintu cyishe munsi y'ibyo kosa bana b'Imana baje kuri gusoza Uwiteka Imana
ubugingo wanjye bure Satani. Ujye kubyo kurya by'abana birasohoka uvuye uzi wasanga ubizi wikoreza ubizi umubiri Kristo yaguhaye urawukora uko ubishaka uri kwiga hazaba umunsi tuzumva Imana arababwira ijoro ryose Yesu azaza mu bwiza bwe bwose azime ingoma umwami wanjye urukundo rwatumye apfira ibyaha byanjye biyamba mu mva azarasuka bamuze naze nagaruka nzamushimiriza abaye umunsi Satani aratsindwa ntiyaheza Yesu mu gituro nuko arazuka urupfu rutsinze none ari mu ijuru ivuga maze dore urukundo rwatumye apfira ibyaha byanjye bihamba mu mva bazarazuka bamuze naze nagaruka nzamushimiriza baca umugani ngo igishwi ntabwo kijya cyumva ihora nutagira uruhare ngo wiyambure umwuka wa Lewiyatani muri aka kanya mbonye ko mwese mwakira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza nabajije ngo hari umuntu utarakira Yesu ngo azamure ikiganza nabonye ntawe urekura abasore urekura abagabo urekura ababyeyi urekura abakobwa uyu mwuka wa Lewiyatani udashaka ibyiza muri twe Lewiyatani udashaka ko generasiyo ikorera Imana Lewiyatani udashaka baririmbira Imana bayirinda beshejwe Lewiyatani usanga badacuranga beshejwe Mana y'amahoro nonaha turakata umutwe wa Lewiyatani n'izina rya Yesu n'izina rya Yesu n'izina rya Yesu n'izina rya Yesu Lewiyatani wicaye ubukungu Lewiyatani wicaye ubutunzi bw'abera Lewiyatani wicaye ubutunzi bw'ibyorero n'abasore n'abakobwa Mana turabohereza ijambo ryavuze ngo ngaho nimugende uhereye kano kanya n'izina rya Yesu reka bambare imyambaro mishya n'ikiremo gishya izo nizo bagiye gutanga hanze n'izina ry'Uwiteka Imana Nyiringabo uzabarinde imyambaro ishaje mu buzima bwabo n'izina rya Yesu Kristo ngo kuko Samweli buri uko umwaka bagutashye nyina yamudoderaga ikanzu nshya bakayimuzanira ngo yarangiza akamukuramo ishaje akamwambika ikanzu nshya reka buri wese uri hano kuri iki gicaniro yambara umwambaro turasezera amakuru ashaje turasezera ubuzima bushaje mu izina rya Yesu urakoze Mana icyubahiro gike
abaririmbyi bagiye kuturirimbira amina ariko izemo iminota 10 yonyine amina pasiteri Yesu amugisha amina ujyane ijambo rivuga ngo amina haleluya hari ibidaterana amina nushaka ibyo yavuze byose ujyane muri iryo jambo hari ibintu bitajya biterana amina Yesu wacu nashimwe Yesu wacu nashimwe haleluya amina ntabwo iby'Imana bajya biteranya n'ibindi bintu nuba ari iby'Imana n'iby'Imana kandi nuba ari ibya Satani n'ibya Satani Yesu wacu nashimwe mu gitondo umwigisha wacu watwigishije yatubwiye ngo ntabwo wajya kwigisha kandi nawe utarigishwa ntabwo wajya guhindura abandi kandi nawe utarahinduka Yesu wacu nashimwe ni ukuvuga ngo mbanza njyewe guhinduka nkabona guhindura abandi reka abaho ingero zo muri Bibiliya ubundi nakira abaririmbyi amina kuko ushobora kujyana Leviyatani ukayoberwa iyava n'iyajya amina kuko haleluya yabiciye hejuru ariko reka amina Yesu wacu nashimwe Yesu wacu nashimwe Yesu wacu nashimwe haleluya haleluya Danieli Ibitabo cya Danieli ni iminota 10 mu biza abaririmbyi bagakomeza ndagira ngo nuzuze ijambo pasiteri amaze kubwiriza Yesu wacu nashimwe kuko twese turabuzuzanya Imana yacu nishimye haleluya umuririmbyi araririmba umuvugabutumwa akavuga ubutumwa Imana yacu nishimye twese tukuzuzanya haleluya hari ubanza kurima undi hari igihe ashobora kuza agacoca amasinde undi hari igihe ashobora kuza akavanamo ibyatsi undi akaza agatera imbuto undi akaza kuhira undi akaza akabagara ariko uzi kuza n'umwe ni data amina guhera ibyo wumvishe mu gitondo muri church usengeramo haba muri Zayoni haba muri ADPR haba Rwamagana mu matorero atandukanye haleluya umwuka wera kwigishe yuko utahindura abandi nawe utabashije guhinduka kandi umwuka wera kwigishe haleluya yabaha bamuhereze mikoro Daniel igice cya mbere mumbarire iminota 10 kuko ntabwo nifuza kuyirenga Daniel igice cya mbere ku murongo wa 8 Daniel 1:8 Igitabo cy'umuhanuzi Daniyeli igice cya mbere umurongo w'8 ravuga ngo maze Daniyeli agambirira mu mutima we kutaziyandurisha kugira ngo atiyanduza genda kandi Imana yari yatumye Daniyeli atona ku mutware w'inkone agakundwa nawe nuko umutware w'inkone abwira Daniyeli ati ndatinya umwami databuja wabategekeye ibyo muzarya n'ibyo muzanywa kuko nasanga munanutse mudahwanye n'abandi basore mungana muzaba munshize mu kaga gatera umwami kunca igihanga nuko Daniyeli aherako abwira igisonga cyari cyategetswe n'umutware w'inkone kurera Daniyeli na Hananiya na Mishayeli na Azariya ati ndakwinginze gerageza abagororwa bawe iminsi 10 baduhe ibishimbo abarizo turya gasani umenye ko tutari bukorere imana zawe abe no kuramya icyo gishushanyo cy'izahabu wakoze amen ongera usimbuke ucome 28 nyine aho muri gatatu igice cya gatatu ku murongo 28 hanyuma Yesu abamugisha ndarivuga mu minota 3 Nebukadinezari aravuga ati Imana ya Saduraka na Meshaki na Abedenego ishimwe niyo yohereje marayika wayo
ikiza abagaragu bayo bayiringiye, kuko bigurukije ijambo ry'umwami bagahara amagara yabo kugira ngo batagira indi mana yose bakorera. Icyo gituma cyiteka kugira ngo buri wese mu moko yose n'indimi zitari zimwe uzavuga nabi imana ya Saduraka na Meshaki na Bedenego azatemagurwe, kandi urugo rwe ruzahindurwe nk'icyavu, kuko ari nta yindi mana ibasha gukiza bene aka kageni. Ibyo bishize utworera twihe ishyimbo. Yesu wacu nashimwe. Ayo magambo mbwira ngo ndareba nk'inyana, inyana ni nkanjye ndi umukobwa mwiza. Mbwira ngo ndareba nk'inyana benshi, inyana ko zisiba amaseko, urabona ariko wabwira ngo ndareba nk'inyana nawe ukaremba. Babwira ngo iyo mvugo ntayanzi, haleluya, ahubwo ndareba uko Imana yandemye. Yerekera aho ngaho. Yesu wacu nashimwe. Yesu wacu nashimwe. Aba basore baravuga ngo ya ibyo bintu ntabwo tubimenyereye, iyo mvugo ntabwo tuyizi. Yesu wacu nashimwe. Aho twicaye aha ngaha ntabwo tumenyereye kwicara ku bibero by'abahungu, ntabwo tumenyereye kwicara ku bibero by'abagore, kuko n'abagore ndetse babiri muri iyi minsi barimo gutereta, n'abagore barimo gutereta tukavuga rero